nizere ko mukomeje kumera neza aho mugiye muherereye hose. Abakunzi ba Niramba TV mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza aho muri hose, haba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ndabizi ko mfitiye abantu bankurikira hanze y'u Rwanda. Uyu munsi rero nk'ibisanzwe murabizi, muri iyi minsi tumaze igihe tuvuga ku kintu cyerekeranye n'ubuvanganzo. Umuntu ashobora kugutungura akakubaza ngo poème iyi niyo urayizi, warize ubuvanganzo ariko bikakunanira. Niyo mpamvu mba nafashe umwanya nyine ngo nze mbanyuriremo babwire mbega ibyo ari byo, hasigaye mukuremo n'amasomo agiye atandukanye. Ariko mbibutsa ko abanyeshuri bakiri muri secondary mbega biga ibintu bijyanye n'ubuvanganzo, ubwo ndavuga LFKK cyangwa se LKK, ndetse na za heri n'ibindi byose nk'ibyo mbega murabizi. Rero uyu munsi tugiye kureba ku mugabo witwa Claude MCK. Claude MCK mbega ni umunyamerika, ni Jamaican American writer and poet. Tuvuga ngo ni umusizi ndetse akaba n'umwanditsi w'ibitabo w'umunyamerika ari muri Jamaica. Ni Jamaican American writer and poet. Yitwa Claude MCK. Ngira ngo abenshi murabizi yagiye yandika ibitabo bigiye bitandukanye cyangwa se yandika poems zigiye zitandukanye, murabizi cyane. Rero uyu munsi ndagira ngo twibande kuri poem ye yise ngo If We Must Die. Ese If We Must Die bishatse kuvuga iki? Hari ukuntu nyine akantu kaze kakakugwa mu matwi ariko nyine ntubashe gusobanukirwa. Niyo mpamvu mba nakifatiyemo nkaza nyine kugira ngo niciremo amagini. Iyi poem mba ngiye nyine kuyisobanura kugira ngo nyine muyumve kandi musobanukirwe ibyo ari byo ibirimo. Ese mbega harimo ibiki? Mumfashe rero, hasigaye nyine mubashe kuntega amatwi hanyuma mwumve ibyo ngiye kubasobanurira kugira ngo tutagorana. Ntimukazajye mundushye rega, ntimukandushye kandi ndi umuntu wanyu. Reka rero duherewe mbega kuri biography y'uyu mugabo witwa Claude MCK. Ni ukuvuga ngo Claude MCK yavutse mu kwezi kwa 9 ku itariki 15 1890. Avukira ahitwa muri Clarendon muri Jamaica. Murabyumva ni hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yapfuye mu kwezi kwa 5 ku itariki 22 1948. Murabyumva abantu muzi imibare, ufata nyine iriya myaka yavukiyeho nyine, murabyumva, ugafata n'ingiyi yapfiriyemo, usigaye ugafata ingiyi igihe yapfiriye ugakuramo igihe yavukiye, ugahita ubona imyaka afite. Murabizi abantu mwizi imibare mbega ni imyaka 57 y'amavuko. Yapfuye afite imyaka 57 y'amavuko. Apfira ahitwa muri Chicago, ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri iriya leta ya Chicago murahazi. Ni ukuvuga ngo ni hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mbega ababyeyi be ni Hannah Anne Elizabeth Edwards na Thomas Francis MCK. Murumva ko kari akazina ka MCK yagakomoye kuri se, Thomas Francis MCK, mu gihe nyina yitwaga Anna Elizabeth Edwards. Twihute, uyu mugabo yari afite umwana witwa Lucy Hope, ndetse mbega afite n'uwitwa Julia Theodore. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo yize muri Kansas State College, yiga no muri Tuskegee Institute. Aho ni ahantu mbega yagiye yiga, mbega ni nka education yiwe, mbega ahantu yagiye akura qualification. Ndagira ngo twihute turebe kuri poem ye. Uyu mugabo kubera iki yafashe poem akayita If We Must Die? Kubera iki yayise If We Must Die? Uyu mugabo byumvikane ko mpiga hari ikintu yashakaga kugaragariza aba audience biwe. Ariyo mpamvu nanjye hari ikintu nshaka kubereka muri iyi poem mutari mwamenye
cyangwa se mbega mutasobanukiwe. Ndabizi mbega bari abana babiga muri secondary baba bakeneye gusobanukirwa kugira ngo nibababaza mbega babashe gusubiza. Niyo mpamvu mba nakifatiyemo nyine ngo nzi ndebe ibyo ari byo, niba harimo n'amajini nyirukane muri poem hasigaye wowe uyimenye. If we must die, ni ukuvuga ngo if we must die mu kinyarwanda cyeruye cyiza bisobanuye ngo niba tugomba gupfa. Bandi ni twebwe pe, ni twebwe muri kubyumva, niba tugomba gupfa. Kubera iki yayise gutya? If we must die, let it not be like hogs. Niba tugomba gupfa, reka ntidupfe nk'ingurube. Murabyumva ngira ngo icyo ashaka kuvuga ngo niba turi abo gupfa ntituzapfe nk'ingurube. Hunted and penned in an inglorious spot. Kuko ingurube nizo zihigwa zigashyirwa ahantu mbega hateye isoni, mbega zirahigwa zarangiza hanyuma zigakingiranwa ahantu mbega hateye isoni. While round us bark the mad and hungry dogs. Mu gihe iruhande rwacu haba hari umumoko, hari imbwa mbega zasaze ndetse n'imbwa kandi zishonje. Birumvikana ko uyu mugabo ari gushaka mbega iyi ni symbolization yakoresheje symbolism. Murabyumva cyane, ibyo tuzagenda tubigarukaho mu gice cyabyo. Ariko ahangaha uyu mugabo MCK arashaka kugaragaza ko mbega hari abantu mbega bahigwa noneho hakaba n'abahiga. Ngira ngo turi buze kubirebaho. Making their marks at our castle road. Kuvuga ngo noneho izo mbwa akaba arizo mbega zishaka kuturya, mbega zishaka kutumukira ngo ziturye. If we must die, or let nobody dies. Niba tugomba gupfa wituma hari umuntu upfa. Kuvuga ngo wituma hari umuntu upfa kandi twese tugomba gupfa. So that our precious blood may not be shed. Kugira ngo amaraso yacu afite agaciro gahambaye atameneka. In vain, nubwo wenda tutazagera ku ntsinzi cyangwa se nubwo turi guharanira intsinzi, then the monsters we defy. Ni ukuvuga ngo tugomba gusuzugura mbega bya bintu bitari mbega bya bigirwamana, tugomba kubisuzugura. Mbega ba bantu baba bashaka kudufata mbega bakatugira nk'ibikoresho byabo. Tugomba kubasuzugura. Shall be constrained to honor us though dead. Kuvuga ngo abo bantu bazahatirwa kuduha icyubahiro nubwo tuzaba twapfuye. O kinsmen, nshuti zanjye cyangwa se bagenzi banjye cyangwa se bavandimwe, we must meet the common foe. Tugomba guhurira ku mwanzi umwe. Though far outnumbered, let us show us brave. Nubwo wenda baba mbega ari benshi cyangwa se baturusha umubare ari benshi mbega kuturusha uko baba bangana kose, reka tubereke ko turi intwari. Mbega reka tugaragaze ubutwari bwacu. Nizere ko turi kugendana gatandatu kandi nta muntu watakaye. Icyo cyo nicyo kabisa. Ndabizi turi kumwe, mwamuneza amatwi kandi mbibutsa mbega gusoza iyi video ikarangira. And for their 1,000 blows deal one death blow. Kandi mbega nubwo ari ibihumbi n'ibihumbi bose mbega bari mbese bose bahuriye ku rupfu. Kuvuga ngo twese mbega nubwo turi ibihumbi n'ibihumbi ariko ikintu kidutegereje ni kimwe, nta kindi ni urupfu. What though before us lays the open grave. Ati se ni iki twagakoze mbere yuko dupfa cyangwa se mbere yuko twinjira mu mva, ni iki twagakoze? Let men, like men will face the murderers. Nk'abagabo tuzahura n'impfu cyangwa se tuzicwa. Cowardly pack dushobora kuzapfa turi ibigwari, mbega dushyirwa mbega tugakubitirwa ku nkuta, mbega bakadushyira ku bibambasi bakadukubita tugapfa ariko tukongera tukarwana. Kuvuga ngo tuzahura n'ubwicanyi, dupfe turi ibigwari, dupfe mbega turi ibigwari ariko mbega badukubitire ku nkuta
tuzapfa ariko tuzongera turwane. Uri kumva ahangaha uyu MCK arashaka kugaragaza mbega iyi poemu arashaka kugaragaza ko mbega abirabura ndetse n'abari aba white men cyangwa se bari abazungu mbega bari bahanganye, aho ashaka kugaragaza ko abazungu mbega bafataga abirabura nk'inyamaswa mbega nk'ibiryo byabo, noneho bo mbega bifataga nka ba bantu bari mu myanya yo hejuru, ba bantu nyine barenze, noneho bagashaka mbega ko abirabura bapfa nk'inyamaswa. Urumva niba umuntu agufata nk'inyamaswa uba ugomba gupfa nk'inyamaswa nyine. Ngira ngo twabibonye haruguru ngo let it not be like hogs hunted and penned in glorious sport. Ni ibintu byumvikana. Noneho ngo while round us back the mad and hungry dogs, vuga ngo bo mbega bo bifata mbega nka ba bantu bo hejuru bahangaye, mbega noneho bo bagashaka kutugira ifunguro ryabo. Ubwo ntabirabura ahangaha nyine baba bavugwa, murabyumva. Ariko ahangaha uyu MCK agakomeza agira ati ariko bazahatirwa kuduha icyubahiro nubwo tuzaba twapfuye. Ati kuko twese mbega duhuriye ku mwanzi umwe, umwanzi ahangaha ari kuvuga duhuriyeho mbega ni urupfu. Twese dutegereje urupfu, waba uri umuzungu waba uri umwirabura, twese duhuriye ku rupfu. Uyu rero ni ukuvuga ngo iki ni igihangano cya Claude MCK wo muri Jamaica muri United States of America. Twabonye ko yaje kwitaba Imana, ariko kuba yaritabye Imana ntabwo bivuze ko adakwiye mbega kugaruka mu matwi y'abantu kenshi, kuko aba yarasize ibihangano nk'iki yise If We Must Die. Rero mbibutsa gukora subscribe, share, like na comment, kandi mbega ibi bintu mba ndi kubagezaho cyangwa se izi nyigisho muba mugomba nyine kuzisangiza abandi. Niyo mpamvu mba navuze ngo mukore ka kantu kashiye, musharinge bagenzi banyu, cyane cyane mbega abanyeshuri bari mu bigo by'amashuri, bari abantu biga ibintu by'ubuvanganzo, mukwiye mbega kwibanda kuri aya masomo mba ndi kubahereza. Injira muri comment wandike mbega ibibazo byose byerekeranye n'iyi poems, n'iyi poem. Hasigaye ubutaha mbega tuzaze dusubiza ibibazo, noneho mbagezaho n'izindi poem. There's a mortal